Gentil rero akaba amaze gufungura amazamu, amaze gufungura amazamu. Telefone wafunguye urayibuka. Igitego 1-0. Gentil akaba ari gukina muri aba bambaye chasuble z'umuhondo, akaba amaze gutsinda igitego rero. Ngwino hano ndayikwaka, kinira hano ntugende. Bayo hano hanze. Reka tugerageze turebe ko yakoresheje nimero yawe. Uratekereza yarakoresheje ino nimero umpamagaje? Ayizane hano. Yani yizane hano. Yime muri message. Hano hano batagushota. Ayo hano. Wowe bambwiye bakodeshejeho ga. Ashaka mwamukira mutereza heze muri gukina. Dore ibibazo ufite godi.